Amakuru yuko aba baturanyi babyutse bagatsanga ku miryango yabo bamaze kuhuzuza ngo umwanda wo mu bwiherero yamenyekanye mu gitondo cyo kuri uyu wa kane. Aho bavuga ko ngo baje gutungurwa nuko babyutse bakaburaho bakandagiza ikirenge. Mu gitondo nkimara kubyuka nakinguye ngiye kuri Petit Bezwe nsanga umwanda wuzuye ku muryango w'iwanje, ariko nahise ntekereza ko icyaba cyabiteye ari abo bantu ko ari babiri. Ku njyewe nta kibazo nari mfitanye n'abo bantu, ariko bashobora kuba babikoze ku bw'impamvu zabo bwite zo kumwe muri bo ashobora kuba yari afite umujinya w'uko yagiranye amakimbirane na mugenzi we. Nubwo bikaba ngombwa ko ikibazo bagishyira ahantu hose kugira ngo abantu bose bagire gute babe babyisangamo. None se uwaje gukuraho uwo mwanda bari bamenye ku miryango yanyu nini? Ntabwo namumenye bitewe n'uko nari mfite urufunguzo rwo ku kazi nagiye gukingurira abakozi kugira ngo babe bakora, nagarutse nsanga babikuyeho. Yari nk'igice kibasi. Bamenye kuri buri muryango? Bari bamenye kuri buri muryango. Bo mu bushakashatsi nkurikije uko nabibonye, nabonye ari nk'umwanda wayowe muri tuwarete, bakaza bakawumena ku miryango yombi. Bashimangira ko umuturanyi wabo witwa Mugeni Ngariwe waba abyihisha inyuma, ngo dore ko hari hashize igihe kitari gitoya basanzwe bafitanye amakimbirane ateye atyo. Ushaka yuko nge nawe tugomba kujya muri ya nzu y'uyu mugore n'uyu mugabo yagiye tukamenya ibintu afite tukabigurisha. Muka? Tukabigurisha. Mukamwenyura? Ari uyu kubwira ngo. Ariko ambwira uyu. Ntabwo ibyo bintu byo kwiba nabyo nsi. Ibyo amafaranga yanjye nakoreye ntabwo najya gufata ibintu by'uno muntu. Ibyo ngibyo tubibaho. Guhera uwo munsi ahera ubwo ndakarira. Yakambona kandakarira. Noneho ejo bundi arantuka ava Nyabugogo araza atukana n'uno mugore. Nsohotse mu nzira bagatese mu nyuma atukana ibiti. Ngo uravuga ivuga ikiwambwa we. Ngo wambaye wowe ngo ngewe byanze bikunze. Ngo ni nge nawe. Ngo ndakwica byanze bikunze ngo si ubwa mbere nambaye iroze ngo nagufungirwa. Ariko avuga ngo yambaye iroze. Yabivugira kandi kuri Robin abantu bose barabyumva. Yamubwira ati niba ushaka kuri nyambarira uzanyica. Arambwira ngo uri kimenyimenye. Ngiye kuzashyushya amazi. Uryamye yari kumenya mwanya kumenyeho. Nkotsi. Barumvaga. Ndamwihorera. Ntashye ku mugoroba nsangagaze hariya. Arongera aranuka. Ninjiye hano. Yahise azana isafuriya y'icyayi nuko aragize muri ryo cyari gihoze. Ahita akimenaho. Ndasohoka n'abantu ndabibereka hariya. Nabo barabibonye ko yamenyeho icyayi. Ndamwihorera ndabyuka nongera njya ku kazi. Ni nk'icyumweru. Ndabyuka nongera nigira ku kazi ndamwihorera. Ejo ni umugoroba nabwo arongera arantuka. Njya kureba umuyobozi w'umudugudu nabwo ati ibintu reka ndamubwira. Nagiye kumureba Manuel nkagenda ndabimubwira. Maze kubimubwira aravuga ati reka duhamagare nyir'inzu aze akemure nawe ikibazo. Mu Amerika aravuga ati nzaziza. Iryo joro niho ibyo bintu byabaye. Mu gitondo turabyuka dusanga ibi byose. Ku ruhande rw'abaturanyi bavuga ko ibi ngibi ari indengakamere, ko abaye yabikoze yakabaye abihanirwa mu buryo bwemewe n'amategeko, ngo kubere yuko ibi ngibi byaba ari uburozi yakoreye abaturanyi be. Indengakamere ni ukuri mu by'ukuri iyo muza gusanga ibintu byari kuri uwo muryango. Sinabafashe ifoto. Navuze nese ibintu byanyu guhera ku cyumweru kugeza amasaha ari mu gitondo saa 12 tukibyuka. Ibintu byanyu aka kanya ati noneho kubwo noneho sinzi uko ibibazo bimeze. Ati mwese kugira ngo yenda mubirebe nk'abantu muze namwe mwigere kuri tere. Aha hari nk'igice kibasi y'amazi. Byaduteye ubwoba nk'abantu b'ababyeyi, kuko niba abana bakinira mu mbuga bagashyiramo amazirantoki nk'ariya ni bimwe mu biteza indwara ku bana bacu. Ni ikintu giteye ubwoba ku mubyeyi uwo ari we wese agomba kwibaza. Ariko icyiza kiruta ikindi nk'umubyeyi mugenzi wacu ni ukumuganiriza tukamubwira yuko agomba kwimuka, ariko nubwo yimuka akimukana umutima wa kimuntu atagiye kugira guteza amakimbirane. Nta kintu amakimbirane yamufasha mu buzima bwa buri munsi nk'umuntu ufite Rwanda rw'ejo. Musanzwe mubanye mute n'uyu muturanyi wanyu Mugeni? Nta mu buzima busanzwe nta kibazo kiwe twari dufitanye. Ni umuturanyi waje ari umugeni, ahatuye igihe kinini kandi afite akabebe kageze nko mu myaka ibiri. Urumva ko hamaze igihe kinini, natwe byadutunguye. Mu gihe aba baturanyi bashingira ku makimbirane bafitanye na Mugeni, ndetse n'abaturage bakabishingiraho bavuga ko ari we wihishe inyuma y'uyu mugambi mubisha wo kumena amazirano kikirundo ku muryango w'abaturanyi, we bwe arabihakana avuga ko ibi nawe yabibonye nk'amahano, ngo ariko nta mugambi yari abifitiye ndetse ngo nta n'ibyo yigeze akora.
Njewe ikibazo ndi kwibaza uriya kariya wamuhoteye akamuhotera ikimenyetso kiri kuvuga ko ari njye wamennye amabyihariye ninde kariya wamuhoteye akamuhotera akavuga ngo namuteye ingufuri ngo njye ngo naramubwiye ngo nago ari ubwa mbere ngo nambaye iroze nabivuze naza n'abantu bari bahari hano hari umudugudu hari akagari hari inzego z'ubuyobozi hari aho waba warigeze ugeze ikibazo cyawe ku bijyanye n'amakimbirane waba ufitanye n'aba baturanyi unabikomoze ku bijyanye n'amabyasanzwe aho icyo gihe sasohora ari kuntuka tugenda hararwa ntabwo nabibwiye uriya mugabo Fredi nawe hano ntabwo ari nabwiye ati siyo waje akadukiranura aze hano mu gipangu ntabwo araje akadukiranura amakimbirane yanyu amaze igihe kingana iki amaze nk'icyumweru ayo makimbirane none yashingiye kuki uhita unabihuza n'aya maziranto kibasanze ku muryango njye ntabwo ari njye wabikoze ntabwo ari njye wabikoze kuko njye nabyutse mu gitondo ngiye mu kazi ndabyuka ngeze hariya mbona mbonye ndayabonye ndebye hariya mbona hari amabyo ngiye gukingura bitangombwa ko nisubirira mu nzu nakwirirwa ndengangwa ngo ngiye kuhari rwego bifashe ute nabifashe ko hari wo ariyo bashatse kubyikoresha kugira ngo akundashyireho icyaha ngerekaho icyaha niyo akoze kugira ngo ngerekaho icyaha uyu ni nyiramazu uvuga ko kuri ubu yamaze gufata umwanzuro yuko uyu mugeni agomba kumusezerera ngo bitewe n'uko n'ubusanzwe ikibazo cy'amakimbirane yari yaramaze kukimenyeshwa akaba yari yamusezeranyije ko ngo agomba kumusubiza amafaranga ye akimuka bakaza gutungurwa n'uko mu gitondo cyo kuri uyu wa kane babwiwe amahano yakorewe muri uru rupangu aricyo gituma ahise afata umwanzuro wo kumusezerera banyitangira ntago ari amavestina ku kibazo cy'abapangaye rero nakimenye ejo bundi ejo mbasha guhamagara nari nahamagaye umudugudu ngo tukizemo tubona burije turavuga ngo turakizamo uyu munsi ariko mpamagara umwe muri bo ndamubwira nti birakabije wirukanye umupangayi wa mbere nashyizemo none haje na babiri kandi nagerageje gushyiramo abasore ngo ntashyiramo abagore bakakubangamira none ikigaragara njye ninza ndabona ndi bugusubiza amafaranga yawanyishyuye sinari nanayafata aracyaraho ndayagusubiza wishakira ahandi hantu ho kuba ubwo rero nibwo naraye ndibuze nkamusubiza amafaranga ye nangwa tukakijyamo uko bose turi kumwe nibwo ibi ngibi nagiye kumva numva saa kumi n'imwe umwe mu bapangara arampamagara ati ngwino urebe noneho ibyo byatubayeho nagerageje rero kuza mu gitondo mpamagara mudugudu mudugudu nawe yahamagaye gitishu turahahurira tubijyamo musanze ari byo turimo ngiye gufatamo uwo mbona kibazo musubiza amafaranga yakodesha ahandi tabona ari wo mwanzuro nabifatira umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Kabahizi watabaye bwanga ari kumwe n'abanyerondo nawe yatangaje ko kino kibazo bakimenye kandi bahise batabara bwangu ngo bakaba bagihaye umurongo ku bufatanye na nyiraya mazu nitwa Mukantwari Francine ndi umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Kabahizi mu by'ukuri mu gitondo duhamagajwe n'abaturage nyiri igipangu n'ibibazo bw'umudugudu kubwo ikibazo cyabaye hano ngo cy'umuntu bakeka wafashe umwanda wo muri tuwareta akawushyira ku miryango y'abantu babiri mu gipangu babarijwe n'irimeze neza ndwaye gripe twabashije kuza tuhita tuhagera kuko dusanga bahageze mbere ibyo koko babibonye ibyo bintu ndetse abaturage benshi bari mu by'ukuri bavuze ko byakoranywe nimba nabyita ubugome ni mu buryo budasanzwe batubwiye ko umupangayi babyutse babiri imiryango ibiri basanga hari umwanda koko ariko ntabwo barabasha kumenya uwabikoze gusa mu makuru ahari ni uko hari abantu bari bafitanye amakimbirane muri iki gipangu ngira ngo umwe mwageze mwabyiyumviye mu gukeka bikekwa ko umwe muri bo ari we wabakoze ibyo ni ugukeka hashingiwe ku makimbirane bari bafitanye nyir'inzu nawe twari kumwe yatugaragarije ko uwo mudamu ukekwa yari yamuhamagaye nimugoroba mubwira akaza kumusubiza amafaranga ye kugira ngo yimuke ngira ngo nawe ubwe tumubajije mu by'ukuri mu kwisobanura avuga ko nta kintu kigaragara apfa n'abo bapangaye ariko urabona ko harimo ikibazo makimbirane yabo nitwa perezida ngo ashingiye kuri iki ni ukutumvikana gushyamirana kw'abantu baturanye gusa hagiye gufatwa iki nk'uwuhe mwanzuro nk'ubuyobozi kugira ngo hataza kuba hari umwe wahatakariza ubuzima umunsi muje gukiza ikibazo cy'umwanda ejo hatazasohorwa noneho umurambo murakoze cyane nibyo koko ikibazo cy'amakimbirane nicyo kijya kizamuka kikavamo impfu za hato na hato dore ko ngira ngo mu byo bagaragaje hano aba bafitanye amakimbirane uriya mudamu bakeka yivugiraga ko ngo yambaye n'iroze mwese mwabyumvaga
igihari kihutirwa ni nyirinzu ngira ngo umwanzuro yanawubahaye mu byo yatubwiye twamubaje icyifuzo cye kuri amakimbirane y'abapangayibe atubwira ko we agiye kugikemura mu buryo bwo kugira ngo uteje ikibazo amukuremo mu mazu ajye gukondesha handi ariko nanone natwe nk'ubuyobozi dushingiye ku byo bagaragaje mu byukuri tubona burya kuvuga ngo umuntu uteje ikibazo cyane ngo umukuye mu bandi agiye gukodesha handi birakwiriye ko natwe n'ubuyobozi tumuganiriza sino ibyo bazo bateje hano yazabiteza n'ahandi ugasanga turi guhora twiruka ku kibazo cy'umuntu musabye kaza tukagera ku kagari tukabanza tukamuganiriza ashobora kuba afite icyabimuteye kituma ako agira aho agira ayo makimbirane tubanze twumwumve mwiza ashobora kuba yatinye kubivuga kubera karabwa dore ko abantu bagiranye amakimbirane ari abasore nta wamenya ashobora kuba yabishe tubashaka kuganira nawe ku kagari umwanzuro turaza kuwufatanya ariko ikihutirwa twashimangira ni kiriya nyirinzu yavuze cyo gutandukanya abantu bafitanye amakimbirane nubwo butumwa mwagenera abaturage kugira ngo hirindwe amakimbirane nk'aya yafatwa nk'intandaro z'impfu za hato na hato murakoze cyane mu by'ukuri ngira ngo umunyarwanda yemere gutura aho ashaka nubwo nyirinzu avuze ko agiye kuba afite amakimbirane akamukura mu mazu ye ariko abantu bakwiye ko birinda ibintu byo gukimbirana bya hato na hato amakimbirane nta cyiza agira amakimbirane nk'uko bavuze ajya aganisha ku mpfu n'inzangano za hato na hato iyo abantu babiri famiye bakuze bakimbiranye bigira no kubana kugira ngo nk'uko babivugaga kumvaga n'abakozi bazamo ngo bivugishirize umukozi ukumva ko nabo hari ikintu bari kubaremamo turakangurira abantu kugerageza kubana mu mahoro muri bwa bumwe n'ubwiyunge bibaho bajya bavuga ko hari ibyo abantu bagirana utubazo birashoboka ariko abantu bakihutira kwiyunga bikarangira bikava mu nzira kandi bakabikora biyunze koko atari ukuvuga ngo ni bya nyirarureshwa turi gukangurira abantu ikintu cy'ubumwe n'ubwiyunge tubasaba kwirinda amakimbirane ayo ariyo yose ikibazo cy'amakimbirane yo mu ngo cyane cyane ku baturanyi ntabwo aribwo bwa mbere yumvikanye mu itangazamakuru ari nacyo n'abaturanyi b'iyi miryango bashingiyeho bavuga ko iby'ubuyobozi bikoze biciye mu mucyo ndetse ngo n'abandi baturage bakagombye kubireberaho amakimbirane ahagaragara bakazajya bahita bamenyesha inzego z'ubuyobozi bwa ngo nka kimwe mu byakumira impfu za hato na hato zishobora kwibasira abatari bake BTN TV mu murenge wa Gitega mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence Papi.